Micky ni umwe mu bantu b'inshuti z'akadasohoka za Nyambo, gusa abantu baratunguwe cyane ndetse bavuga amagambo menshi, bavuga ukuntu Micky atigeze aboneka mu ivi rya Nyambo. Abantu baragiye bavugaho ibintu byinshi, bigera n'aho bajya kubaza Micky, bamubaza impamvu. Micky avuga ko wenda impamvu ashobora kuba ari uko ngo Nyambo kuri uwo munsi w'ivi we ngo bari bamutunguye, nawe atigeze abona umwanya wo gutumira abantu. Gusa nanone haje kuba ikintu gisa nkaho cyari gitunguranye, abantu bongeye kubonamo mu yindi shusho, kuko ubu ngubu tuvugana umuntu witwa Micky ntabwo yagiye mu murenge kwa Nyambo. Ni ikintu kiri kuvugwaho n'abantu benshi. Micky rero akaba atangaje amagambo avuga ko Nyambo bashwanye bitewe n'impamvu ngiye kuba nakubwira. Micky avuze ko Nyambo yamuhemukiye. Nyambo yatubwiye ko yari yatunguwe, gusa Micky we ntabwo ariko kugeza kuri ubu ngubu abibona, kandi hari byinshi bapfuye, nibyo nje kuba nakubwira. Gusa reka nkureke ubanze wumve ukuri kuri mu iyi videwo, ubundi turahita tugaruka ubanze ubwire nawe icyo wumvishe. Bimwe mu bintu byababaje uwitwa Nyambo kugeza n'aho atakiri kumvikana na Mika, amakuru ni kurira ku muhanda, bivugwa yuko buriya ngo uwitwa Nyambo hari ibintu yabwiye Miki, biriya by'ubukwe by'uriya musheri, abimubwiye ngo Miki nawe ababibwiye Titi. Ese mama, ibyo se byakabaye bibateranya kandi Buretse gato. Miki yaratabaye umwana w'Umunyarwanda. Buretse gato. Ngwino urare. Buretse gatoya, buretse nkubaze, Zebra si Mbaza ndagusubiza. Titi Brown ni inshuti ya Miki. Twanamubonye ajya no kuri shop yiwe. Cyane rwose, sibyo? None se ubu kuba yaraje akamubwira ati: "Titi, uriya mukobwa ugendemo gake gake, ubigendemo gake gake," ashobora kuba hari ukuntu ari kugenda agukwepa kwepa. Agukwepa kwepa, ubigendemo gake atazagutwarira umutima. Hari n'abandi, even na ba Junior Giti, ibyo bintu bagiye babibwira Titi, bamubwira ati: "Titi Brown, wagenze gake." Si nawe wenyine, na ba Dumba. Abantu bose bagiye bamugira inama, bamubwira ati: "Titi, wagenze gake." Genda gake, uriya mwana ntabwo ukunda, ari kukuriraho ifoto. Kandi abantu déjà bo muri filime B'inshuti nagiye za Mika. Nagiye mbivuga, abantu bo muri filime nibo bagize uruhare mu gutandukanya uwitwa Nyambo ndetse nande na Titi Brown. Titi wasanga nuza yari amahitamo ya kabiri. Twa si byo byonyine, Titi yaragiye agahinda karamukegeta, yibagirwa uwo yagakwiriye kuba ari we, ariko ubu aka kanya Titi ari mu nzira Ari nziza. kuri move. So nguko ukuri rero, ngiyo impamvu yo gutandukana kwa Nyambo ndetse na Miki. Ese wowe urumva ibi bintu byari bikwiye? Umuntu witwa Nyambo agere gutya akubite ibanga Miki, Miki nawe akaba ari inshuti ya Titi Brown nk'umuntu basanzwe bagenderana, ndetse na Nyambo akaba asanzwe agenderana na Miki. Miki yaje kubona, abona ko Titi Brown azisanga mu rwobo atakwikuramo. Yabonye ko Titi Brown azakundana na Nyambo, nyuma yaho akisanga Nyambo yigendeye ahandi hantu atarigeze abimenya. Miki nk'umuntu wari ushaka kugira ngo inshuti ye Titi Brown ikomeze imere neza kandi uyireberera, yanze kubika amagambo Nyambo yamubikije, arangije agenda arabura uwitwa Titi Brown, amubwira ko Nyambo afite undi muntu, agomba kumwikuramo vuba na bwangu, hato bitazatuma Titi Brown yisanga ahantu nawe atazi, akisanga yibwira ko ari kumwe n'umukobwa, cyangwa se na nyuma y'uko bameranye nabi azamusaba imbabazi bigakunda, kandi hariho undi muntu uri inyuma ya Nyambo ushaka kuba yamugira umugore. Umuntu witwa Micky aragenda abikoza Titi Brown, na Titi Brown aragenda, iyo amaze kumva ibyo bintu nawe ajya ku mbuga nkoranyambaga. Ageze ku mbuga nkoranyambaga nawe ibyo yavuze, urawumve ukuri kw'ibyo yavuze. Irene, uzi gukundana n'umuntu, sibyo? Birenze ko nyine muba mwarabaye inshuti, hahandi nyine uba umuzi kuva ku mano kugera ku mutwe. Aho bakabije. Twari tuziranye Nta cyane. n'igice usimbutse. Cyane. Komeza. Okay, urumva noneho ahantu bigoranira, uwo muntu yari amaze kwinjira muri famille yawe, ari inshuti n'abafamiliye bawe gutya, nawe uri inshuti na famille ye cyane, mumeze gutya, Ugira urumva? Mama we ushobora kumuzi. Nawe azi papa wanjye. Oh. Urumva? Babyara. Noneho ugasanga, urumva Irene, iyo muratandukanye mwebwe ntimushaka no guhura, ariko famille ye iragukunda, famille yawe iramukunda, muhuje inshuti. Irene, ni hahandi uragenda ugasara, urumva? So niyo mpamvu nyine byantwaye imbaraga nyinshi kugira nyine numve ko byarangiye. Uwo ni Titi Brown, nyuma yo kubwirwa ko uwitwa Nyambo atakiri uwe rwose, yamaze kubona undi muntu bakomezanya, abibwiwe n'uwitwa Micky. Bati: "Micky uvugisha ukuri", bamwe, abandi bati: "Micky ugira amagambo". Bagenda bavuga ibintu bitandukanye kuri Micky. Gusa Micky we ikintu yashakaga ni uko uyu muhungu atazagwa mu rwobo arwita arureba. Ni ukuvuga ngo mu gihe Titi we yibwiraga ko ibintu bigishoboka, umukobwa bita Nyambo we yari yaramaze kwanzura, yari yamaze kuva mu by'urukundo rwe na Titi Brown, yariboneye uwo nakwita ko ari umunyamafaranga urenze kuri Titi Brown. Ndetse bikavugwa ko bamwe mu bantu bakina filime bakinana na Nyambo Jessica ari bo batandukanyije Titi Brown ndetse na Nyambo, kuko mu bigaragara ni uko Titi Brown yakundaga Nyambo bya nyabyo. Uwitwa Nyambo yagiye kwishakira amafaranga asiga Titi Brown. Ndetse Nyambo yaje gutangaza nyuma yaho, avuga ko ibyo bari barimo bitari urukundo, nubwo Titi Brown we byageze nyuma akerura akavuga ko ibyo bari barimo byari urukundo. Witwa Nyambo we yarabihakanye cyane, avuga ko ibyo bari barimo byari business, ko nta rukundo rwari ruhari. Reka wumve n'ibi ngibi, wumve ukuri kwabyo kuri Nyambo, ibintu yasobanuye. Wangereranya na Titi Brown kuri wowe? Wasanga unanamurenze. Arewe, arewe! Erega icyabayeho Nigeze nambara umupira isa n'uwa Titi se ngo twandikeho ngo besto? Nuko twebwe Besto. twari, nuko byagiye kuri social media, tukaba turi no mu kazi tubibyaza n'amafaranga. Nta bindi. Byari Ndetse iriya akazi. mipira ntiyaguzwe. Byari akazi. Hari abantu bakundaga kuba hari abantu nyine bakunda kuba nyine gukora aba best friend, iriya mipira bakayigura. Ikindi twabikozemo n'akazi. Byari akazi gusa. Ntabwo byari akazi, twari inshuti. Ah, mwari Kandi inshuti. inshuti yawe iragufasha mu kazi. Ntimukiri inshuti? Turi inshuti n'ubu. Umuheruka ryari? Eh? Ngiyo intandaro yo gutandukana kwa Micky ndetse na Nyambo, bapfa uwitwa Titi Brown wabwiwe ko ibye na Nyambo biri kurangira. Gusa Nyambo we yari amaze kwibonera undi mugabo, yishakira amafaranga ndetse no gushinga urugo. Iby'umusore udafite amafaranga rwose yari yabishize ku ruhande, yishakira amafaranga. Wakoze kubana nanjye, nitwa The Brown, tuzongere dusubire.